Inde inama gute? Mbo konte yahereye kuri uriya mugabo wo muri Bitenga nani, Rayisi Nzibukira, atari yago. Niwe wari uri ku mafaranga mu Rwanda, ku buryo twavaga muri za Cyangugu, niho nabanje gutura, itiki yadushiriraho tugashaka Nzibukira Rayisi akadutegera tugasubira iyo twavuye. Rahise umwe avuye muri Kongo. Ii, yabaye mu itorero rya Bitenga, aza kurongora umugore wa kabiri aragwa. Uriya mwene wabo na Gakima. Niba ari w'ikiyobe gutya wajya gukunda kuyobora. Ya, ndamuzi, ni uw'iwacu mufunze. Yego, yajyaga akunda kuyobora porogaramu mu materaniro ya General National. Okay, sawa. Uriya niwe wabanje ku mafaranga. Ah, nyarutsa. Noneho ariya mafaranga aho agwiriye azanye umugore wa kabiri tuyamukuraho, tuyashyiraho. Icyo cyatumye mwambura konti. Tumwambura konte, tuyishyiraho uwo bita Kanyamapiretsiyene. Kanyamapiretsiyene nawe ageze imbere arwara umutima, arwaye Aricyo cyagiye badusabye amakuru yo yo kujya kumujyana mu kumujyana mu Buhinde kwivuza. Agiye mu Buhinde, tubona konti itari busigarire aho, dushaka Byiza. Kandi icyo gihe mwanakoraga inama. Yi, inama zabanzaga kuza z'abakuru b'amatorero n'intumwa z'imbere. Ubwo uzirimo. Inzirimo, nta nama n'imwe y'abavuguruzi yajyaga iba ntahari nk'uhagarariye locale ya Kigali. Niyo mpamvu ngiye mu gukanguka kwa Kinyinya, bariya b'intumwa z'amatorero n'intumwa bashatse n'uburyo nafungwa ngo bisimangane, biranga. Kanyamapiri. Kanyamapiri rero aragiye, agiye kwivuza, agiye mu Buhinde asimburwa na Byiza. Mu nama twicaye dushyiraho Byiza na Jean Dediye uriya Byemana, tumukura kuba intumwa ya locale ku Kibuye, araza aza kuri konti. Byemana rero ahaziye dusanga iyi konte itajyaho abantu babiri gusa kandi iri kujyaho umutungo mwinshi w'imihigo. Byari bitangiye kuba ibirundo, ibifaranga byinshi. Ati rero abadiyakoni ntibayabika mu nzu zabo, bayabiba cyangwa se amabanda akabatera, ahubwo dushake konte ijyeho n'abagenzuzi kugira ngo hatazagira uyakoresha nabi. Ari abagenzuzi baba Kanyamapira haziye akize avuye kwivuza na Felicien wa Magabo. Nuko iyo konti iri yajyaga ihora icaho amafaranga avuye hanze muri za Amerika, yiva akajya kuyarotira kuri beka. Iyo konti irahari. Nubwo rero mbajije Sezibera duhuriye hariya i Kayenzi, Kayenzi. Ntubizi ko twanuganyije ibintu mu Rwanda ntituziranye? Yubika umutwe gutya. Nti noneho nimuvuga ibyaha byanjye ko mujya muvuga ibyaha by'intumwa. Amambere haguma yababazaga impamvu mudashyirisha mu bikorwa imyanzuro yafashwe na konferansi, akabarega ibintu 8, mukaba ngo ngo ni umunyabyaha munamubeshyera. Konferansi itumiye delegasiyo y'ibicumbi ku byaha mwabeshyaga haguma, ntimwasanze Nehemiya yamubeshyeye? Ubwo ngubwo ibyo Nehemiya yigeze abyihana? Nehemiya bavuga ko yihanye, ahubwo hagasigara izindi ntumwa zose zafatanyaga nawe. Ibyo rero twasanze ari ukubeshyera haguma, kuko haguma we yari ababaza impamvu ki mufite ibibanza, impamvu ki muca abantu batari mu matorero y'iwanyu, kuko ruriya rwandiko ruca intumwa za Kongo twarwanditse turi abanyarwanda 42 b'abakuru n'intumwa, dutora itsinda ry'abantu 5 bajya kurunoza neza nk'aho hirya. Bagenda muna nta kiruta Imana wari unarwaye muri iyo minsi ngo nanjye ndajyayo, ajya gufasha abarundi twari dutoyemo 2 n'abanyarwanda nka 3, bandika ibaruwa ica intumwa za Kongo. Iriya nta kiruta Imana rero, iriya baruwa nje nakumva ko ari niba ari igicurano cya nta kiruta Imana, kuko we nubwo yari ari mu ntege nke z'uburwayi ariko ntimuyandika ntahari. Ubwo aragenda nawe ajyana na rya tsinda dutoye ry'abajya kuyandika. Nuko twabikoze hariya mu Mukamira kwa Kamanzi. Naho ibindi rero Yves niduhurira hariya azahita yubika umutwe ahunge. Ubwo hano turi harya ni Hano ni muri Ngororero. Muri Ngororero, mu Rugarama. Imana ishimwe kabisa. Batubwiraga ngo amateka ugasanga ntabwo ari gucamo. Bajijisha abantu. Nkamwe rero b'abaridere mwabikozemo, nibyo byiza. Twese izi Nowa wabiza mwaka. Izi Nowa yari umujyanama w'intumwa z'u Rwanda, afite n'ubushobozi bw'amafaranga. Igitekerezo abahaye bakacyumva nk'inyamibwa, kuko akenshi yakoresha. yakoreshaga umutungo we abajyana iyo muri hoteli ku Kibuye kwandika cya gitabo cy'abavuga rikijyana. Yakoresheje umutungo wa si 10% n'amaturo, ahubwo yafashe intumwa z'imbere azijyana muri hoteli bandika kiriya gitabo cy'abavuga rikijyana. Ubu rero iwacu bavuga ngo buno ngo izi ngo ni umworozi w'ingurube, byaba Ni ari byo? ukumubeshyera, ni ukumusebya byo kubura ukundi babigenza, kuko n'ubundi yagiye hanze bari kumuhiga. Buriya yararokotse izi nowa, kuko umunsi Abamuhigaga. abamuhigaga kumuhiga. Bari kumuhiga, kuko inama yo kumukorera icyaha mbese kizatuma yitwa iyo nama.